murakoze perezida w'urukiko ukuntu ikibazo giyewe impamvu naje hano kuko ndarwaye kurwara nkuko babivuze namwe mwarabyumvise ikibazo cya depression diabete n'ibindi ubu hajemo n'umugongo kuko twirirwa dufugiranya amasaha 28 nakintu ushobora gusubiza nicaye baranyishe cyane ngiye umaye uburenganzira twavugana nicaye tanze inzitizi tusaba yuko mbere yuko urubanza ruburanisha uwo twunganiye rukurwa by'agateganyo akaburana ari hanze tanga mu buryo bukurikira kuva iyi procedure yatangira ntitwigeze duhwema kugaragariza urukiko ko Karasira Aimable afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe hakiyongeraho n'ikibazo cya diabete ibyo bibazo rero Monsieur le Président bisaba ko umuntu yakurikiranwa umunsi ku wundi n'ababishinzwe ahantu habigenewe tukaba dusanga gereza itari mu nzego zagenewe gukemura ibyo bibazo by'abantu bafite bene ubwo burwayi Monsieur le Président Bwana Karasira Aimable agifungwa ibyo bintu twarabigaragaje twandikira
muri sehashika abashinzwe ibibazo bya santé mentale icyo gihe batubwiye ko icyo bashobora gukora nuko babonye icyemezo kivuye mu rukiko ariho bafasha gukemura icyo kibazo twagize n'Imana ushinjacyaha bufata iya mbere tariki ya gatandatu Nyakanga 2021 bwakoze requisition ibyanditse mu gifaransa requisition for an expert and taking an oath aho basabaga umuntu w'umu-expert bumusaba gusuzuma uko Bwana Karasira ameze kugira ngo urebe niba afite ubwo burwayi banavuga yuko hazasuzumwa ingaruka zaterwa n'uburwayi Dr. Chantal Murekatete nka muganga wa Leta y'u Rwanda yahereye ko arahira maze ashingiye kuri dosiye y'uregwa yaje gutanga imyandiko mvugo mu buryo bukurikira nkagira ngo nibutse ko yabyanditse mu Gifaransa bikaba byiza mu rwego rwo gusobanura na esprit ibyanditswe mwagenerera Monsieur le Président bikaba byasoma mu Gifaransa dore ibyavuzwe na Dr. Chantal ukuriye santé mentale kuri CHK yavuze ko Karasira Aimable est suivi au sein du département de santé mentale depuis 2003 jusqu'aujourd'hui pour un trouble anxieux et dépressif sévère. Karasira Aimable akurikiranwa depuis le département kubera yuko yagize trouble ikomeye mu mutwe yihungabana kandi ikomeye kuko agakomeza ce dernier décompose dans des moments de stress aigu où il peut agir irrationnellement sans toutefois perdre sa capacité de discernement. Il faut que nous continuions stress à commettre. Agatuma a dit la réaction irrationnelle. Irrationnelle, c'est ce qu'on a dit à Moutinier Rwanda. Ariko ntatakaze capacité de bagakomeza. Par conséquent, après chaque crise aiguë, il s'ensuit des justifications irrationnelles dont les raisons sont toujours externes à lui-même. Tu m'as dit ça, mon
Il s'ensuit toujours des justifications irrationnelles dont les raisons sont toujours externes à lui-même, le forçant à attaquer le cadre autoritaire par des menaces. Après chaque crise aiguë, par exemple, perte d'emploi. Tiens, ça quoi, après. Yewe ijambo nakaga hariya mwambajije imyirondoro mbabwira ko ariyo abanyunganira ngira ngo ni nayo muntu nawo mujyo mwiza ngira ngo nabariya batandukanya birangwa ariko ikibazo nuko uburyo ngira ngo metre ariko kuvuga twani twabonye umwanya wo kubiganira ngiyewe ntago naje ndi mu buryo bwo kuburana pe abantu bona babacunga gereza banzanye ku ngufu urumva ndi umuntu umaze iminsi ntasinzira nirirwa ndyamye igicarubuzo sinzi ukuntu nabivuga ariko ubushize ejo buri kuri 2023 bo baradutegetse ngo tujye kwitaba ku mateleviziyo bashaka gufotora ngo berekane ko ibyo bintu tutabikorerwa bamwe ntitwajyayo dukomeza turi mu bihano mu by'ukuri jyewe ubuzima ndimo uretse no kuburana gutya nge ndi guhanwa na RCS yarabivuze ngo nguko twavuye hanze ngo nibyo bari kudukorera maze iminsi itatu ntasinzira nge ndarinzi ko ngera hano nkavuga ikibazo cyanjye ntago mpabwa imiti nk'ubundi kubona iserere jyewe nifuza yuko na mu by'ukuri n'iby'inzitizi nazabona umwanya ariko gereza inyemereye kuko iyo bo baje ibi bivugwa mu magambo hariya mu bikorwa siko bimeze bafata ibintu bimwe na bimwe barabifotoranya wenda barabibaha simbizi bo oya ndi kuvuga cyangwa nuko nicaye reka mvuge ibintu neza kugira ngo tubyumvikane kuko hari igihe umuntu wagira ngo ni umusazi ibi bintu bavuga biri mu nyandiko ariko aba bacungagereza n'abantu akora bikagaragaza ko ari abantu ba leta kanagutuka bagakubita nk'ubu impamvu nje bafite ahantu bakubitira abantu inyuma y'amashuri ngiye mbonye bagiye kunkubita ndavuga reka nze kandi ndabibabwiye ngenje ku ngufu ntabwo niteguye maze iminsi itatu hari imiti mfata ibyo metere yaramvugiye diyabete yose bayivanyeho hazamo umugongo hazamo ibiki kuko nge ntabwo nshobora kubora ntabwo nshobora ntabwo rukutabije ntabyo nashobora ndi kubona isere nta kintu na kimwe mfite kabisa situation arimo yagira ngo azabanze kwigeza ku rukiko yavuze ibijyanye n'icarubozo n'ubundi burenganzira bwagiye buhonyorwa ku buryo atari ari dans les possibilités yo kuba yaburana none bayifuza guhabwa umwanya agategura urutonde rw'ibyo bibazo byose
kandi cyane cyane rurimo nuko adafite n'uburenganzira bwo kuba yashikirizwa impapuro zatuma ategura urubanza. Ubundi jyewe nari naje nshingiye kuri iyo nzitizi nari ngiye kubaha mu kanya, ariko iyo nza kubona uburyo bwo gukomeza kuyisobanura nabyo nari ku nibyo nari ngamije, ariko kuba akeneye umubibamo umunsi ku wundi kuba yahabwa umwanya wo kubinonosora mukamuha igihe, ariko munazirikana yuko kugeza uyu munsi hari igeze nigeze kumushyira acte d'accusation n'ayandi mapeve ajyanye n'urubanza rwe, inzego za gereza ntizigeze zibimushyikira. Ibindi bijyanye wenda n'ibibazo ahura nabyo umunsi ku wundi mumuhaye umwanya muke akanya gatoya wenda yabibagezaho, ariko ikigamijwe ni ukugira ngo ibyo bintu bikemuke kugira ngo abe yateguye urubanza mu mucyo hashingiye. Murakoze Perezida w'urukiko kuntu ikibazo jyewe impamvu naje hano kuko ndarwaye kurwara nk'uko babivuze namwe mwarabyumvise ikibazo cya depression diabete n'ibindi ubuhajemo n'umugongo kuko twirirwa dufugiranye amasaha 28 ahantu umuntu atabonana n'undi, nuvuga ngo aho dufungiye ari abantu 10,000, ariko twe n'umuvugizi wa gereza yarabivuze ejo bundi witwa Peri yaravuze ngo kanaka karasira kayumba cyuma ntabwo muzi uko hanze mwitwaraga, niyo mpamvu yabwiraga abanyamakuru mugomba kubaho muri ubwo buryo. Njye rero ndi mu gihano ntazi pe, nta cyaha nakoze kugeza ubu ndi umwere, ariko mfunzwe mu buryo buteye agahinda aho kurya ari ikibazo cyangwa ugahabwa ibyagazwe gukubitwa. Mbega kuriya ukuntu wenda nko muri filime cyangwa iki berekanaga umuntu w'umwanzi w'igihugu, uburyo gifunzwe ni nguko aba bano ba apartheid bicaga birabura bano bagabo n'abambaye iriya myenda bahabwa imisoro ya leta arabikwibwirira ngo perezida yaravuze nyakinama umwaka ushize wowe wigira umusazi w'umuntu mubi mu nyungu zo kutwica, sijye genyine dupfa turi benshi. Njyewe rero naje kugira ngo kwanza batankubita bakantorokera. Ikindi cya kabiri, hano wenda harimo abantu bagifite ubumuntu, ningira icyomba ni nko kuraga ariko ntabwo niteguye kuburana. Ntabwo umuntu ufite diyabete utabona imiti na rimwe koko? Igihe nsaba ni kimwe, ni ikintu bita akantu ka minimumu k'uburyarya, bakabeshya bakubaha amategeko gato nk'uko bayubahira abandi. Kuko deja nk'ubu n'ibintu byanjye iyo ngiye kubonana na metere barabifata bakabifotora bati ibi ngibi ntabwo bijyanye n'iby'uburana, nkibaza ukuntu umuntu wo muri RCS azi ikibazo cyanjye uko ngomba kuburana. Ni abantu bakora ku buryo nk'iri joro akarara bavuza radiyo bakora ibintu turi mu cyo bita experiment, hari amabafure aba ari hejuru amatara atazima n'ibintu niba mwarabonye muri filime icyo bita iyicarubozo, urumva. Hari nk'umugore w'umuganga ushinzwe ngo imiti niba yitwa Brigitte yitwa Violette uwo yaravuze ati iyo miti muyijyane jye mufite mu maboko yanjye, uyu n'ubundi ni umwanzi w'igihugu umuntu nabanye ndi umugore w'umujenerali ntabwo we wananira. Harimo amagambo bano bantu uko mubabona
nibuko mwumvise kwa Hitleri bakoraga cyo nguko bana Israel kuri abanyapalestina nibyo bari kudukorera ngiye rero ikintu saba n'iki nibagira uburyarya n'ubundi inzego inkiko zizakora uko zisanzwe zikora mu Rwanda turabizi banyicuruza ariko byo barabampaye umwanya tugira ibyo tubishye ba ariko vraiment mu Rwanda muri iki gihe impamvu ngo batatwica baratubwiye ngo nuko ari cogamo ngo nirangira bazatwica abangaba urumva bakorera ku bintu nk'ibyo nge sinatinya kubihisha abandi babishe bagiye mu nkiko babeshya n'ubundi birangira babonye ibintu bibi ngiye wendagira ngo mpfe ariko nsahuguye n'ibyo ariko na kano kanya muca president icyo genye neye cyane kuko nizo mbogamize kuzishyiraho hari igihe umuntu atabyitabira icyo dukenye neye ni minimum ya human right muhumeke nk'abandi ntago tubahana duhumeka ubungiza amahirwe ndi guhumeka dufungiranwa ahantu hamwe buri gihe bano bantu kugira ngo abantu bamubyumva neza ndaguha urugero Rusesa bagena niyo naguha. Uri nta kibazo. Uri yo bita rutunga. Abariya baje abo bariya bita ngo baje Genocide cyangwa FDL. Ubo boretse gato bajya mu misa, bareba televiziyo, bakora siporo, twe twirirwa dufungiranye. Komanda General Mariza Munda ubwiye ari yizi ati si RCS. Nabo hejuru yo baba duhakiretse niba rimwe tubaza yewe. Ngi mwaba duhaye niwe mwaravuze ko tugomba kwicwa nk'ibyo bari kudukorera. Ngiyewe mugiye ndi kwicwa gutya ntabwo niteguye kuzamura. Ariko jewe nashaka kumburana kuko jewe ndi umuntu perezida unashimishwa no kuburana biriya bintu mwambiye ndegwa nda nta na kimwe demera ahubwo jewe ndagira ngo ukuri kumenyekane ntabwo je napfo bya genocide yaraciye abantu ndetse rwose yarateguye ndanabizi nta maca kubiri nazana ariko niba mu burenganzira nitetse abantu dushobora no guhera kano kanya nka kano kanya ndi kubona isereri afite diabete sizyo sizi diabete niba muyizi urumva no ibintu bibi imiti yawe barayihagaritse completely depression imiti yawe barahagarika completely ngo nushaka kuzapfa doko nabantu icyo bita mu gifaransa choses fiées ntago turi human being turi les choses aho utabona amazi yo kunywa aho uhabwa ibiryo bigaze donc ibintu byose ngo twavugaga ibintu kera bibi kuri internet ngo tugomba kubyishyura ndi guhanwa nta mpamvu rero yo kuburana naratangiye bihana biteye nubwoba ugerageje n'abandi bantu mwumva bafunze n'umuganga ahita mpima ihe dusabye baza n'umuganga bari ukuntu meze nibyo byaba byiza Monsieur le Président Tumpa muduhaye bitoya ngakomeza nkabona nawe tukabaza tugakemura biriya bintu byo gutegura urubanza akora ibishoboka si bizagaragare nk'aho ari ugutinza urubanza duto twaso ntayo mfite yo gutinza urubanza nanafunze icyo gihe
nyuma iyo minsi mikeya muzaba mwaduhaye numva twashobora no gutanga inzitizi mu gihe uwo nunganira avuga ko ahagaraye hano afite isereri amaze iminsi ari dans des conditions de santé atari nziza zituma arushaho guhungabana numva monsieur le président byadufasha già non faccia io a Dio e io a voi tu li danno le condizioni io guhere che la mia o se sui ignanti così già non lo vanno quindi la mucicima non ci fa sognare murakoze mwanje hanganira kuko hari amaterime juridike mba ntazi ngira ngo umushinjacyaha harakana avuze ngo nimizi sinzi ukuntu abivuze bishaka ngo kuvuga impamvu ituma wenda ntaburana kugira ngo wenda ntatu ntabyemera ntumvikanye n'unyunganira aba nemeye ibintu bitari byo njyewe naje hano impamvu uvuga ko nashaka nako si ukudashaka ntiteguye kuburana navuganye n'abacungagereza banzanye ndababwira nti ntabwo ndi bujye kuburana mu nzu uburyo mumfatamo ibi byaba ari nko kugijisha amaso y'abantu ngo ngwino kwitegeka kuko iyo nawe wenda bari kujya kunkubita nk'uko birirwa bakubita abandi so jye naje ku ngufu ku bijyanye n'urubanza metere namwibutsa haciye igihe n'umwaka ushize umwe mu bacungagereza yitwa Rurangwa Frank yabifashe metere areba nta dosiye yagenewe nabo ni impamo y'Imana barabifatabo bakabitwara hari nari nabona wenda yavuga nduvuga ngo ibyo yadusiye ibyo ni ibindi ngomba kuzayiga nkabona umwanya icyo nari ndi kuvuga ni kondisiyo de vie ndarwaye diyabete ndwaye depresiyo hiyongereyeho umutima twirirwa ahantu hatabona ku buryo no kureba ni ikibazo ndabwo nabanza nkakira nkamira nk'abandi nkaburana n'abandi ubundi nkabona na dosiye yanjye nkayitangira nkayiga kuko kugeza ubu murakoze Thank you.
Perezida iki gihe ntabwo nzi yamfasha ibyo ibyerekanye n'uburenganzira kuko gye icyo nsabye cyose ntandukanye n'abandi cyangwa uriya ndagije imana kuko ni nawe uyobora ibikorwa nk'ibyo byose by'ubugizi bwa nabi niwe wenda wagira ni ayi uriya n'ushinzwe iperereza niwe wamfasha ibyo byemezo nkabibona ariko ni icyemezo cyoroshye n'ubu duhamagaye muganga wese yahita abibona biba biri uhita ubibona kano kanya